ishusho ya mbere tubonye ari Bikira Mariya ishusho yakozwe na Padiri Pierre de la Croix yari umupadiri hano w'umwartiste murakoze ziramubona mu kiliziya no mu Kageyo naho birazwi cyane afite icyumba hariya yakoreragamo harimo amwe akaba deplase menshi. Iyi mashini nimwe bakoreshaga muri primori ya hano ya mbere bashoboye gusiga primori ariko karapfuye ntaho kikaraga iyi ntebe yabaga mu Kageyo iza kuza hano ntabwo ariyo yicayeho se ariyo yicaye ahubwo yabaga muri santrale mu Kageyo iza kuza hano santrale nuko umusinya yakundaga kujyayo kuko musenyeri Kizito niwe wayizanye hano akayitanga parera yicaye agiye mu Kageyo agasaba kwiza hano akazajya yitangiraho ubupadiri. Hano habonye hari benshi y'abapadiri. Uyu Ladislas Komeza Usenge ni umuperebura uvuka i Rwaza ni wa mbere. Ubu ni muri Bumara ni muri Cyabingo. Yapfuye muri 1997 aho bayishyiraga hariya. On a fait cette croix quand on avait une messe pour lui. Ah oui. Il y a une messe, il y a beaucoup de chrétiens. Fabriqué cette croix. Voilà, donc, nayo irakuze iyi sigware batubwiye ko zari 3 mu Rwanda niba hamwe ikaba Rulindo ari Kabgayi hasigaye iyo Rulindo ni Kabgayi ntazigihari zagenda no mutabe makuru ya mbere hari ya mbere ariko mwayikuye he twayikuye aho babikaga byasigaye mu kiliziya harimo nama za kera na pare ntangabubasha amazi. Tugeze hano ku bitabo hari byinshi ariko ntabwo twabizanye byose. Iki ni kimwe mwabonye bavuze mu kiliziya cyiza cyane mu gutangira registre akaniko bahereyeho hano karacyahari. Registre ya mbere bakaba ntabwo bakoraga nk'ubu oya registre Liberi Baptizatorum nk'isomo ry'uwa mbere turebere wenda reka nze mbereke iyo ntabwo ariyo dore ni iyi ngiyi Baptizatorum ya mbere ariko ntabwo yanditse nk'izizungu dore uko imeze Mubasa Mulera l'Assomption tome ya mbere wa mbere yitwa Paul Bambanzi tariki yamuye karangara yari yaravutse muri 1888 abatizwa bageze kwa gatatu zinosi kwa gatatu aba icyo murabona batatu ba mbere babatijwe rimwe n'uwa kane bari dispense kwa pare n'abamarene wa kane kubera gutangira n'abakristo ba mbere kandi abapadiri no babyaraga muri batisimu icyo gihe kuri pare bari dispense na marene ne baganda kuki batababyaye ariko ndizera ko mwabonye ko
muri abo batatu yenda kubona batatu ba mbere babatirijwe umunsi umwe uwa kane nawe yitwa Mariya Nyiramuvumbi yari umugore w'uyu nguyu w'umuhanzi. ikitangaje rero ni uko harimo Yohana nawe ruri hose Yohana ruri hose bari bavuye ku nyundo abo batatu ba mbere baba mbere baje bavuye ku nyundo ni amateka. Ubu rero iki ni ikintu precieux ubu ngubu mugomba no kubishyira ku cyuma muri kabikwa kuri informative umuntu arafotora akabisikana ngiye rwose ni ikintu cyiza cyane. kugira ngo duhite tuhava iyi ni confirmatorum ya mbere ariko ihera kuri nimero oya ntabwo ari yo wa mbere confirmatorum ya mbere nayo ni abo batatu nabo nibyo ba bandi ba mbere ariko noneho bakomejwe ari bane 1905 bakomezwa na Musenyeri Hiriti Musenyeri Hiriti hano 1905 imyaka ibiri na gatanu ubu se aba bantu nk'ubu aha n'abantu bakomokaho bari bavuye ku nyundo nabona bavuye ku nyundo barabafite dore urabuze ukuza baje afete bahereye bazanye n'abapadiri ariko batari babatizwa baba ba mbere. nk'ubu abo basanze mufite amateka y'uwa mbere bari basanze hano kuko bariya bose umva bari bazanye n'abapadiri. uwa mbere ni Mariya Nyiramivumbi umugore wa Rwambanzi niwe wa mbere w'inaha ariko batisimu ya mbere yabaye hano yabaye iy'umwana wari ugiye gupfa. batisimu babatije umwana ugiye gupfa niyo ya mbere. urabona delegation padiri classe igihe kenshi yahita naho hari yizera muri 12. noneho ubu hari ibitabo tugira by'amasekuru kera bakitaga De Statu Libero Confugo amasekuru hanyuma se nk'uwo mufite continuité mu igitabo cya mbere cya batisimu nta introduction yigeze ibamo ibitabo byose birahari iyo mwabikurikiranye mu bukarani birimo rero mushobora no gukora ntuza rwose seri yuzuye mukavuga muti ya mbere n'iki mukabitondekanya ni ukuvuga nk'ahangaha hamize mushobora gukora indi kopi rwose igenewe ahangaha. iki ni icya abapfuye defungutorumu Futorumu ni iki? Igihumbi kimwe magana cyenda na gatandatu uzarene bapfuye mbere ntegereje apfuye mbere ntegereje wose ko nduzi ari umwana wa Yakobo ntegereje kandi ni ukuvuga ngo se Rosalinde nawe ari mu bahatijwe mbere cyangwa ni uwapfuye wabaruje mbere bakuye mu gitabo bakuye mu gitabo yapfuye mu 1906 cyangwa ari mu mwigisha yari umwana urabona ni 1905 uzi ko ari byo yari umwana
hari ibitabo twaba tubiretse harimo kamwe kariho matrimonium kubera icya mbere matrimonium wazandikaga hamwe na bateme nimero ya mbere itangiriye kuri 245 niho batangiye naho imbere byaba bitandukanye bashyiraga muri batizatorum inkora gako ngibi ari bafite n'umukono no mu bwa mbere se no gushaka abakarani ugomba gushaka umuntu uzi kaligrafi iyo ugeze kuri uzari wita mu bitaro nibo byandikiraga nibo ibyo ni ibigoma Mais il fallait signer. il fallait signer mais Normalement, le curé devait moi je suis signer. étonné qu'en cette année-là on puisse avoir quelqu'un un indigène qui savait écrire comme ça Mais c'était en quelle année? 1903 Ça, c'était en l'année 19. À ce moment-là, il y avait déjà. Mais c'est possible que c'était un père qui a fait. oui oui c'est même pour les autres livres moi je me dis Oui, oui. au début on ne pouvait pas Non, non, au début, ils l'ont fait eux-mêmes. C'est bien. C'est un beau document. hano habaye uruganda rw'ibigoma itabi ry'ibugoyi rikorerwa hano iki ni kimwe C'était ici, hein. L'usine était ici, dans ces locaux. rigoye barihingaga cyane cyane muri za busasamana nahandi ariko ubwo bahingaga bihagije iki ni si ibikamba ariko iryohera cyane oya imirima myinshi burya ari